Kakajwi ngo nguyu kakajwi, nabonye ifoto ye ngo erega aragenda arashya, arashya ivata riraza irangegera. Ngo nguyu kakajwi, ngo ngiyi ifoto ye, ngo njye namuvumbuye, ati nyina sogokuru ndamuzi, wangegera ndamuzi, sogokuru ndamuzi, tate we ndamuzi. Gahambirwa gakubitwa n'inkuba ya saa 8 kagusigiye saa 9 kakwanura muhire mbere we. Ureshya n'inkondo y'umura. Yageraho ngo kakajwi ngo bware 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 bware. Ariko shaka nkubaze noneho, wari uri kubivuga, muzarebe yari ari mu gashamba, yari yagiye kunnya mu gihuru, noneho abura hanya aza kumfatiraho furi. Ase sha, ubundi iriya foto watanze niyo umuhirimbiri muturanye, niyo umushumba w'iwanyu Jean Claude. Ngo kakajwi, nuko rero abandi bafatiraho umuriro barawakije, ingegera ziba zifatiyeho. Umubiri wagira ni ubwo wometseho zuba ukikigiraga amafaranga, umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Abandi ngo hwihwihwi, ngo umusatsi se ninde utagira umusatsi? Gegera ngo nyeshu, dore ifoto yashizeho, ngo kakajwi, ngo nyeshu nyeshu he. Ariko ubundi murebe uriya wabivuze, mubanze murebe ngahagaze he, ntafite n'urwara rwo kwishima n'ikibareware yari yaburaye. Kangira agasapo neza nguhe nyoko. Ego munyago, ukureba amagara gawe, inyundo yagucuze wowe. Yari yaburaye, aragenda aravuga ati nkavuga ka kajwi nkabona views, kabona ishyano gahambirwe. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ese uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers Maserati. mu gihe cy'icyumweru? Uziko muba muri kuneza twaduca utu wese. Here's 10 Yi! no Ya! Lionel Messi. Reka twikomereze gutya. Uyu munsi noneho ngiye kurya umuceri. Uyu munsi ni umuceri ngiye kurya, nimba ndi bumare. Noneho mana we, ko nkunda kumanyura, noneho umuceri ndawurya. Umuceri nzanye amamara nk'ukwezi kose, ukwezi kose ntazi ko umuceri uba ku isi. Yampaye nka data. Ntazi kubaho. None ndebera, ni ukuri, noneho we natetse mba nkujya nkamumara. Ewe, nza ndya umuceri mu nda hakama hivuga we gusenga ukeneye umuceri ndawurya mu mariya ko abantu bazarya umuceri baragowe mwana. Reba, nza nkujya kubwira ngo tikubita hasi gusa. Ariko sinkunda umuceri. Ariko uyu munsi nkavuye gusenga, none namanjira ubute ngo gucunga ndagahora kanjye umuceri. Oh, appétit kigira yarashize, appétit kweli. Mu bantu batakigira appétit mbarimwo. Ngo iki? Ka appétit ibiryo ubu ngubu bisigaye sinzi. What? Api. Ariko ndawumara. Akanyanga mu mutara ndakakuroma. Ariko umuceri ni mubi yewe. Ariko abantu bakunda umuceri badakunda kumanyura mbatinda. Uko bazawurya bakumva barahaze. Akumva bamerewe gute? Yewe, kuva kera kose sinakundaga umuceri, kandi umuceri wenda utarakundaga no kuboneka cyane, ariko umuceri ndawanga kuva kera n'igihe nabaga mu nkambi sinawukundaga. Akanyanga mu mutara ndakakuroma. Ndakuvumye mvuka mu basinga kakubitwa n'inkuba. Umuceri akanyanga umuceri mwana we. Abantu bakunda umuceri ubu sinkirya ibyo byarananiye, nsigaye numva apeti yarashize, irashira neza neza. Reka nkubiriza ndebe ko nyawumara. Yemwe mukande kuri subscribe. Uyu mwana bamuzume ngo ni umuceri, urabona ko murya akamaro. Yemwe mukande kuri subscribe na share na comment na like. Thank you so much. I love you. Kwambara costume ukava mu rugo wambaye costume neza, wabifunze neza, ubona ko wambaye igikapu, waranze ukagenda udafunze inkweto zikagera narasize. Oya nta kibazo, wibigira ikibazo byose birakureba. Father fucker noneho, sister fucker, friend fucker. To be in simple fast. Sisters fucker, tantine. Oya wewe reba. Nyine agomba kwibaza kuko atazi impamvu. Wewe reba ibyo turi gukora uvuga ati biki. Nabyo birimo hano turi kubikora. Ni ubwa mbere yabona umuntu ufunze costume gutyo niyo yawe ba general umugani. Inkweto ugasanga niza abakangurambaga. Ari imvugo mbi tanakwiye no kugaragara mu gatuti ngo nukurya abana, ese umuntu aryunde muri iki? Ngo bararya abana, ngo kirimo kirarya, urarya umwana yakuriye yakumaze umva. Jewe numvise uwo mukobwa abwira mugenzi we, ndavuga ntiwandangira uyu mugabo ngo muburire mubwire nti wowe urapfuye. Hano ingoni irasiga amagufwa gusa kuko numvaga imigambi yamukoreye. Ndavuga nti uyu nguyu nadasigarana ubukene agomba kuba afite umutungo mwinshi. Nini Nyombele musale basi ya boye na monate balobina lekisa bebe nanga na bota bonga na koma moto ya ndongo sheri yoka bolingo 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 ma chérie. Ah, ko mu birere. Mwari muzi yuko iyo umuntu yibye induru ikavuga, Imana ho gutabara uwibwe itabara uwibye. Uwibwe yibwe ibintu azabona ibindi. Wa muntu umwe yaranangiye aramasase. Uyu ni umukobwa wawe nuwanje nubu bwiza jewe sinobyara beza mwumva abantu uko baza bavuga. Ureshya n'inkondo y'umura. Ariko igitangaza ariko abantu ntibatinya, ariko abantu bubu uzongera kunyita ibyo bintu. Wabyumvise genera kwibyarina na kwiyicira. Wabyumvise uko kareba. Perezida kakazana amanota ave oma uzi ibintu Sharifa nkoreye. Uzi ibintu Sharifa nkoreye. Sharifa ngenda mufashe. Ndamubyaye ndamureze mwishuri ishuri ibintu byose ndamugaburira. Hejuru kunyita akanyita imbwa. Kubita. Uyu ari kumanywa yanga akayita usobanura nyiza no bose nakubumbishe ko ndimbwa. Umwana nk'uyu nguyu akifata akabwira umuntu w'umugabo ngo ngende imbwa ubuse yitwaje. Wirenganya umwana ntago abeshya. Niba utari imbwa uzaze wishyura ideni ry'icyabiro ufite kuri botike yanjye. Sharifu, ujye witonda atazakwanduza ububwa. Nta ibyara ihene, nta ibyara imbwa. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Sawa mwana, none se mushuti wawe kwa mwanzi? Mushuti wanjye wowe simba mo kumusuhuza birahoza umbaza umushuti wawe Nyagisoka daheruka kuza kugusura. Nyagisoka ngo nza ukore iki kugira ngo akazi nakwishyuriye ugakore neza. Mwana uzika amezi 6 ashize akazi kanjye utaragakora kandi nakwishyuye byararangiye. Basi nsubiza yanjye nshaka undi. Washobora gusaka ibisaza? Ntabishobora nyine. Wamenya gutandukanya itabi n'urumuri? Ntabikora nyine. Ibyo sindi kuvuga nawe uri. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Gomora. Fusharuka. Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'iryo tukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugende ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyaguhora kugobana bazaneza imbere. Nanjye njye nimbona yuko nambaye ipataro ya cy'ubutangiza nyaguhora.